Thank you.
Longer.
giterane bakita overseas worship experience cyangwa nikeje mu kinyarwanda ku kurenga imipaka igitekerezo ro cyaturutse uburyo nabonye hari icyo kiri hagati y'abaririmbyi n'abahanzi bituma mfata umwanzuro wo kugerageza uburyo nategura amahugurwa ajyanye n'abaririmbyi mu mitwe yabo itandukanye noneho ibyo byarangira ayo mahugurwa aka aba arebana nyine n'umurimo wakora w'uririmbyi mu buryo buri technique no mu buryo buri spiritual cyangwa se mu buryo bw'umwuka noneho bikarangizwa nyine no kuza kwerekana ko ibyo twabahuguyemo hari icyo byigeze byongera ku bumenyi bwabo akaba ari nayo mpamvu rero kuri izi tariki 22 twateguye igitaramo ngo abarimbyi twaguye naho muri methodiste muri methodiste tugira icyo twita ama conference icyo gihe twafashe abaririmbyi muri conference ya Kigali urazi ko ibintu by'amahugurwa bijyana n'ubushobozi iyo bikiza kuba byiza twari gufata abo mu gihugu hose ariko nanone ntitwite dufata abaririmbyi hose ahubwo tugafata abaririmbyi bahagarariye abandi ni nacyo twanakoze rero ahangaha muri conference ya Kigali twakoranye n'amakorali noneho akagenda areba abaririmbyi bayobora abandi mu ndirimbo kuko akenshi niho baba bakeneye amahugurwa cyane kugira ngo ibyo bamaze guhugurwamo nabo bazazi bayogurishemo abandi baririmbyi bayobora ikintu cyose kitafite gahunda cyangwa icyo twita structure imikorere yacyo iba igoye byumvikana ko rero n'uburirimbyi mu itorero iyo budafite structure cyangwa se uko upanze neza biragorana ugasanga korari zisa naho zaremye nk'umudugudu wazo ntizishobora gukorana n'ubuyobozi cyangwa se ubuyobozi nabwo bukabona korari naho hari imitwe iri aho ngaho yo mu rusengero gusa ishinzwe kuririmba iyo rero habayeho kubaka izo nzego guhera ku rwego rwa pasiteri kugera ku rwego rw'umuririmbyi hakaba hariho imikoranire myiza yubatse neza ifite n'uburyo igenzurwa n'ubuyobozi icyo gihurimo umuririmbyi kugenda neza abakristo bibafasha nyine nabo kongera kuryoherwa na bwa butumwa bwiza abaririmbyi babagezaho kuko urabizi dufata urugero nko mu gikoni iyo wateguye ibyo guteka mu kavuyo bigera n'ubundi ku meza abagiye kubirya nabo bakabirya babona ari ibiryo by'akavuyo byumvikana ko rero abaririmbyi bagomba gutegura neza noneho n'iteraniro rigahabwa umugisha kubera ko ibyo bateguye babiteguranye ubwenge kandi babiteguranye n'umutima mwiza murakoze cyane ku bijyanye n'icyo nari niteze ku mahugurwa nabonye byinshi cyane ntari niteze kandi byiza icya mbere ni bariya abanyamerika twakoranye baje guhugura mu by'ukuri yabaye nk'aho ari uruhurirane rw'ingendo nyinshi zabo ariko bemera kwitanga kugira ngo baze kunshyigikira icyo ni cyo kintu cya mbere ntigeze ntekereza ko cyaba ariko cyabaye icya kabiri ni n'ubwitabire bw'abaririmbyi mu itorero ryacu akenshi kubera ko hari ibyo bibazo nakubwiye by'abaririmbyi nyine kutagira structure mu mutwe wanjye nari mfitemo ikibazo nk'ese nintumira cyangwa nkora n'ubuyobozi bw'itorero gutumira abaririmbyi bazaza kibaye igitangaza rero abaririmbyi bose twatumiye 40 baraza ndetse n'ababahugura na timu yose uko twari 50 baraboneka nubwo tuvuga ko wenda ubumenyi buba bukiri buke ariko bugenda buzamuka ariko icyo mbashimira ni uko ari abaririmbyi baguma mu itorero bakemera kugumya kwigira ku birenge by'abashumba uwo mutima rero abaririmbyi bacu bafite niwo twahereho kugira ngo noneho tubazamure tubageze kuri urwo rwego rukomeje kuko uruledi imitima yabo irahari bakwiye noneho ubumenyi ubwo bumenyi n'umutima bukazabyaramo nyine kuza ikintu gikomeye ngo nibyo abantu dufite abaririmbyi bahugura ariko ibi bintu nashatse kubigira iby'itorero kurusha uko nabikinjizamo undi muntu wo hanze kuko icya mbere ikibazo nitwe tugifite kandi twe tugomba kwishakamo igisubizo icyo gisubizo rero njye nibwira ko cyari kiturimo ahubwo icyari gisigaye ni ugufata cya gisubizo tukakizana mu gukemura ikibazo twari dufite niyo mpamvu rero buriya twahisemo kugira abapasiteri bacu kugira ngo babahugure noneho n'abariya abanyamerika buriya n'abametodiste ariko muri amerika kuko twari dusanzwe turi nta kontakiti kandi na konseri igomba kuba bavuga ko dusanzwe turi abaramyi kandi dukorana reka tuze duhugure ariko tuzana pasiporo icyo dusaba abaririmbyi ni ukwitanga kugumya kwiga ibyo bakora kugira ngo babikore neza babibemo abahanga kandi kiri no kugumya gusoma ijambo ry'imana kugira ngo ubumenyi bw'ijambo ry'imana abe ari nabwo bubasunikira mu kongera kwandika indirimbo nziza mu kuririmba indirimbo nziza ndetse no kubwiriza ubutumwa bwiza buhindura abantu murakoze nawe I see a lot of
people that have hearts for God and they want to express their skills and their talents and their love. And I really think that people have deep hearts for God. My dream, my passion would be that they would all connect, support each other, lift each other. And that's part of what we're doing here, is to help to bring unity. Probably a little bit of time to be able to develop these new ideas. Yes. All the ideas are based out, straight out of Scripture. They're old ideas, but it's just, we all need to learn them. I know this is a large production, and it's beautiful, but I think that the local churches can develop their own teams, they can develop their own instrumentalists, and I would love to see them reach to each other, other churches, less competition, more unity. Just keep seeking unity. Seek unity. Our enemy, the devil's plan is always divide and conquer. Divide and conquer. You've seen it in your country. You know this. And, you, and the whole theme and the reason Jesus came was to unify, to bring us peace, to cast out fear. Perfect love casts out fear.